E qui. Inshuti bakunzi ba radio mara Rwanda Kristo Yesu akuzwe nyubasoza nuwitonze Jean Marie Vianney nakomeza kwifuriza kugira ibyishimo dukesha izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turi kuzirikana amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, umwanya wo guha agaciro abacu, ababyeyi, abavandimwe, abana batuvuyemo kubw'amaherere. Jenoside yakorewe Abatutsi muri icyenda na kane ni ishyano ryaguririye Abanyarwanda, by'umwihariko Abakristu. Abakristu dukorwamo, Abakristu dutatira igihango cy'urukundo turicana. Imyaka 30 iratambutse. Insanganyamatsiko y'icyunamo ni ukwibuka twiyubaka. Nk'abakristu, ese ni gute tuba ba mbere mu kuba ka kabuto ka sinapisi, ka kabuto gasabagiza impumuro n'urukundo rw'Imana mu bavandimwe bacu? Ni gute dufata mu mugongo abacitse ku icumu? Ni gute duherekezanya mu rugendo rw'ubwiyunge, mu rugendo rwo gukira ibikomere, mu rugendo rwo gutanga imbabazi, mu rugendo rwo kwibuka twiyubaka? Muri studio kandi Muhanga mfite umutumirwa, ngiye kumuha umwanya abibwire, nyuma dukomeze n'ikiganiro tureba cyane cyane nkawe ubwe urugendo yakoze mu kwiyunga, nawe ubwe akiyunga n'amateka ye, agakira ibikomere, agatanga imbabazi. Ubu ngubu akaba yumva ahagaze yemye, yavuga ati nawe ugifite urugendo rwo gukora, nawe ukizitiwe n'ingaruka za Jenoside, duko wabyifatamo kugira ngo ubuzima bukomeze kandi koko ugume ube ikiremwa gishya imbere y'umucunguzi n'umuremyi wacu. Dutangira, reka mbashimire kuba mwemeye ubutumire bwacu kugira ngo tuganire. Abaduteze amatwi kuri Radio Mara Rwanda bakeneye kubamenya. Murakoze cyane. Njyewe nitwa Kamogo Imakire, ndi umubyeyi, ndi umukristu wo muri paruwasi Saint Andre Igitarama, ariko mu by'ukuri navukiye muri paruwasi ya Kabgayi. Imbere ya Jenoside niho twari dutuye, niho nabatirijwe, niho naherewe amasakaramentu yose kugeza ku isakaramentu ryo gushyingirwa. Ubwo rero ndi umukristo wa paruwasi ya Kabgayi, ariko nkaba ubu ngubu ntuye Igitarama. Insanganyamatsiko y'icyunamo ku nshuro ya 30 iragira iti twibuke twiyubaka. Mutarambwira uko mwe muyakira amateka yanyu na Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ni ayahe? Murakoze. Amateka yanjye ni maremare nk'abandi bose, ariko ni umwe mu bantu bateye intambwe yo kwakira ayo mateka, nkagerageza kuyabamo nk'umukristu, ariko ntugire ngo ni inzira yoroshye. Bavandimwe, ni inzira ikomeye cyane, utera intambwe, kongera ugasubira inyuma, bikongera bikakunanira, ariko kugeza ubu ngubu rwose muri iyi myaka 30 ishize, intambwe rwose ku bwanjye njyewe maze gutera ndayishimira Imana, kuko ni Imana yamfashije, ntabwo ari ku bwanjye ndetse n'abandi bose inshuro nyinshi ni uko tuba twafashijwe n'Imana. Rero intambwe nateyeyo kugeza ubu ngubu ndayishimira rwose, ni nziza iyo ugereranyije n'aho navuye muri Jenoside nyirizina kugeza ubu ngubu aho ngeze neza. Uragira uti iyo ngereranyije n'aho navuye muri Jenoside, byakugendekeye gute? Nakoze njye Jenoside yabaye maze imyaka ibiri ndi umubyeyi, nari mfite umwana umwe niwe nari maze kubyara. Njyewe n'ubusanzwe nubwo mubwira ko ndi uwo muri paruwasi ya Kabgayi, ariko aho twari dutuye neza neza bwite ni mu mudugudu wa Samuduha, akagari ka Gifumba, ubwo umurenge ni Nyamabuye. Rero Jenoside yateye ariho dutuye. Inzira rero y'umusaraba twahuye nayo muri icyo gihe Abatutsi bari batuye muri kariya kagari ni ndende, kuko urebye icyari gikomeye cyane nuko muri kariya kagari kacu hari harimo
umuntu w'umusuruzeya ufite imbunda mu gihe yari yarabanjije kurinda interahamwe ngo zitagera muri gifumba ahubwo noneho inama yaje kuba irakorwa hanyuma noneho ajya muri rwa ruhande rw'interahamwe agiye muri rwa ruhande rw'interahamwe rero nibwo twahunze ubundi impunzi zari zaratangiye kuza bava ku Kibuye naho twari turi muhera twari turi kumwe n'izindi mpunzi zene wacu nyinshi cyane zari zarabashije kurokoka ku Kibuye ziraza ziza hari iwacu turabana iwacu bitarakomera cyane kuko ubundi ibintu byagendaga biza gahoro gahoro indege ya Habyarimana imaze kugwa ubundi byagiye biza buhoro buhoro nkatwe twabyumvaga ku Kibuye ariko iwacu bitaraba biza gake gake ukabona abantu barimo kugenda bahindura isura gahoro gahoro abantu mwari muri inshuti musengana cyane cyane nkanje mbere nabaga mu muryango wa Regio ewe Regio niyo nabarizwagamo kuko uhereye kera no kwa sokuru bara ba Regio dukura gutyo rero dukurira muri uwo muryango wa Regio hanyuma rero ba bantu rero twasenganaga hariya hafi rwose ku ishuri ku Karambo abaturanyi abantu batangira kugenda baduhinduka gahoro gahoro umuntu akagucaho akakubwira nk'ijambo ukumva ubuze igisobanuro cyaryo umuntu w'umukristo mwahuraga mukaganira mugasuhuzanya ukabona atangiye guca ku ruhande kubera ko rero ibintu byari byaratangiye kuza tubyumva turavuga tuti byanze bikunze nahangaha birimo biradusatira ubwo abantu batangiye guhindura isura hanyuma rero byakomeye cyane habaye inama hari inama ngo yabaye hano hari kuri prefecture ya Gitarama iyo nama rero niyo yashishikarije abantu kwicana pe kuko yagiwemo n'abari abakonseye igibwamo n'abandi bantu hari bakomeye icyo namenye cyane cyane uwo namenye wagiyemo cyane ni konseye kuko konseyeraje n'abakoresha inama aravuga ati kitwa umututsi ahangaha uwo mukonseye yitwaga Izaki yaratuye hakurya y'iwacu kandi yari umukirisitu cyane n'ukuri yari umukirisitu pe nubwo wakora urugendo ukajya mu Rutarabana bakubwira ukuntu Izaki yari umukirisitu ubukristo bwibwarangaga n'iki cyo gihe hari ubutumwa yari afite muri kizakoraga ku buryo wavuga ati kuko yari umukristo uri hafi y'uruhimbi ndumva ntekereza Izaki ubukirisitu bwe ndumva Izaki ashobora kuba yari afite hari ibintu yari ashinzwe muri kiliziya icyo nzi cyo ni uko yari umuntu wajyaga natwigisha nibuka tujya impaka abantu bari kujya impaka za batisimu iyi ngiyi y'abarokore yo kwibiza mu mazi na batisimu yo muri kiliziya gatolika yo kugahanga noneho ukuntu yasobanuriraga abantu wumvaga ko ari umuntu uzi ibya kiliziya gatolika bwite kuko yaravuze ngo n'ubundi batisimu ni ikimenyetso ndabyibuka kandi nari muto yaravuze ngo batisimu ni ikimenyetso wakwibizwa mu mazi bagusuka amazi ku gahanga batisimu ni ikimenyetso barabyitaga inama yarutarabana rwose icyo nzi cyo ni uko yari umukirisitu umuntu yareberaho ubukirisitu mu by'ukuri agiye mu nama rero aragarutse nakoresheje indi nama akoresheje inama rero ahantu bita ku Gashanga bamaze gukoresha inama bavuga ko umututsi agomba kwicwa ariko amabwiriza bavuye guhabwa kuri prefecture amezi ariko mbere yaho aho muri 90 nanone yaje gusaka ibintu byatangiye byo gusaka ngo inyenzi icyo gihe muri 90 Izake yaje gusaka ngo inyenzi wacu hanyuma araza twari dufite mama wenyine papa yari yarapfuye ninjoro baraza ngo baje gusaka icyo gihe rero hari musaza wanjye wari ufite imodoka wajya kujya kurangura imyaka hano bita Imutara hanyuma ubwo rero niba bari bazi ko amasasu yenda yazanyemo cyangwa tuyasanganywe bafite uko babitekerezaga hanyuma rero icyo gihe nibwo nibuka ko yego inkotanyi zari zarateye hanyuma rero icyo gihe ndumva ari 93 nibwo baje gusaka amasasu inyenzi wacu
hanyuma bakavuga ngo dufite abantu muri Kongo ibugande twe dufite bene wacu bahunze mu byukuri kera baza rero gusaka ngo abo bene wacu baduhaye imbunda turazibitse biza kuba ikibazo rero hari umwana abereye se wabo wabagi wacu mama aramubwira ati tambuka ati muri izo nyenzi uvuga ati harimo n'umwana wanyu aramutambutsa abana baryamye barazengurutsa ka ibyumba byose barashakisha nuko nyenzi barazibura baragenda tukumva birarangiye iyo nama imaze kuba ibintu birahinduka urumva ko uwo musuruveya iyo nama yayigiyemo nibwo yatangiye kujya mu ruhande rw'abica hari mu gitondo cyo kuri 26 ariko mbere ya 26 ubundi uwo musuruve yabanje gusa nk'utanga sinye y'ingoba zatera z'abatutsi iti sinye akayitanga gute yari afite iyo mbunda nyine yego noneho yageza na kuri urwo rugo rw'umututsi akarasa mu kirere kuko nibuka ko icyo gihe twavuye no mu rugo turagenda ariko nyuma birarangira turagaruka nyuma rero hashe ndumva harashize n'icyumweru tugiri mu rugo ubwo rero igitondo cyo kuri 26 z'ukwezi kwa kane ibintu byo byari byararangiye guhinduka rwose bigaragara rwose uvugana n'umuntu icyo umubwiye ntaba ari cyo gusubiza ati mwebwe muri inyenzi mwebwe ibi umva ibintu byinshi bibi cyane hanyuma icyo gitondo rero nibwo wa musurveya yazanye n'intera hamwe ziturutse za munini aho bita mu Kinyenkanda Remera yose Gifumba yahagana haruguru bose baraza n'ibitero baraza barica ubwo rero ngewe umugabo wanjye yarari muri abo ngabo bagiye gutangira ibitero nk'uko bisanzwe yego bari basanzwe n'ubundi babitangira aza yiruka aravuga ati sohoka byakomeye wa musuruveya ufite imbunda baturwaniriraga ahubwo ahitwa yerekejeho yatangiye kurasa kuturasa ati rero byakomeye abantu bose bavuze ngo uwitwa umututsi niwe batavuye harapfuye ubwo hanari mfite na musaza wanjye nyine jenoside yaramuhitanye yari umudiregiteri ahantu bitaga Imata nawe yaraje ahita ajya ugaca ku rugo iwacu aho nanari nashatse ajya mu rugo ngende narashatse hafi ntabwo hari kure noneho rero arirukanka nawe ajya imuhira afata murumuna wanjye n'abandi bose noneho bariruka noneho imbunda yari yatangiye kurasa noneho umuntu abyumva ubwo nari mfite umwana nkubita mu mugongo nuko twasohotse nta muntu wasubiye mu nzu icyakora umugabo yinjiye mu nzu asohora migare ariho umuturanyi arangije akingira imbere kuri salo arongera akingira n'inyuma twari dufite urugi rwa giriyaje akingira n'inyuma hari ukuntu twakingiraga imbere n'ingufuri hanyuma akingiramo imbere arafunga n'ingufuri urufunguzo ararutwara nawe ariruka mwirutse mugana he twirutse tugana Kabgayi twari tubizi ko abantu hari abantu benshi bari barahungiye Kabgayi bavuye za Buringa baje mbere abo ngabo bo kukibuye kuko hari igihe icyo gihe bigeze kuza baravuga ngo nibave iwacu baragenda bajye Kabgayi abantu twari twarasigaranye yari murumuna wa mama wari waravuye kukibuye n'umugabo we n'abandi bose bari bagiye baragiye Kabgayi ni bake cyane bari bakiri mu rugo ubwo kuva igifumba murahambire muri Rukanze muje Kabgayi hagane ni kuri kiriziya ku misiyoni cyangwa twebwe twaje duhita tujya ahantu bitaga muri Seni ahahoze tarafika ndahabona ubwo mwaciye hehe kuva igifumba inzira mwanyuze niye ko nabyo bitari byose twebwe tuva igifumba ntabwo byari bikaze cyane kuko bariyeri zagiyeho zikaze twebwe twamaze guhunga kuko twebwe turi mu bantu babunze mbere twambuka twambukiye hano igihuma hano hari abubatse inganda ubwo twarambutse abaho twahuye nabo umugabo yari arimo ababwira ati namwe nimujye kwitorera ibintu jaba ari abantu bahariye mu rugarama we kubibacikana ubwo babutse birukanka ni ukuvuga ngo abasahuraga kubarangira aho basahura kugira ngo witambukire hariya rwose birahari mugende umwe namwe musahure n'abandi bagiye kubitwara bageze iwacu baravuga bati uyu mugabo twamurebaga mu kanya arimo wabonye inzugi zifunze batangira gukubita barahonda guhonda metalike ntabwo ari ibintu byoroshye kugira ngo bajye imbere noneho uko bahonda n'abandi bose abo twari duturanye hari ingo nyinshi twari duturanye hari umugabo witwaga Muyango no kwa data wacu ahitwa kwa Karori
abo bose nahitwa kwa Rwakana Stanislas abo bose bumvise ibintu byakomeye n'abatari babo bamenye ko interahamwe zahageze bose bariruka abantu bariruka noneho kubera ko abantu mu byukuri bigamijwe cyane ubona bari bashaka imutungo pe ubwo rero barahonze baravuga bati arimo turamwiciramo barahonda abandi baturuka inyuma mu rugo basanganaho nubwo rwari urugi rw'igiti ariko urumva ko hari hariho giriyaje y'icyuma kandi hafungiyemo na yangufuri noneho birabayobera bagakubita urugi rw'imbere rurindiye rushwanyagurika ariko ya giriyaje ikiriho batarimo byanze bikunze yifungiranye mu imbere urumva ko bahamaze umwanya munini bati aha ngaha harimo twamurebaga mu baturwanyaga twamurebaga mpaka tumwishe arimo paka rero barahonda noneho babandi ba metalike barahonda baza kwiga ubwengero bwo gusenya igikuta urugi bakarukuramo barinjira baragenda bashaka mu byumba hose rero inzugi zose zari zifunze bakumva ko nyine ari mu cyumba runaka urwa mbere barakubise bamubuzemo cyakora basangamo ibintu batangira gusakura barongera bakubise urundi nanone bamubuzemo barongera bakubise urundi bati wa munyagwa ntahurimo cyangwa agiye muri parafu mbese inzu bahera hejuru barayisakasaka yose barayisakasaka baburamo umuntu barakubitagura hose bajya mu gikara w'inka zabaga barajyana ibintu byose barajyana ariko twebwe twari twarangije kwambuka ahubwo ubwo bakubita urwo rugi twebwe twari twageze igihuma turi kubyumva cyane ko ari ku misozi isa n'iteganye ku misozi iteganye nuko ubwo rero cyakora abantu bakwirindishwa rero nta muntu waciye wundi yaciye njyewe rero nibuka ko naciye ahantu twita mu cya hafi manuka nyine njye igihuma ibyo byo twari twarivuganye ko nta guhunga umuntu yerekeza Rutarabana cyangwa inyuma ya Mushubati no guhunga tugana ikabwayi tugasanga abandi tukazapfira hamwe kuko kurokoka byo ntago twabibaraga dukurikije ibyo twumvaga ahandi yego ukumva ngo banaka bapfuye abantu bapfuye abasakibirira bahehe kumva ngo bapfuye mbese umwijima ukomeye ibintu bibi cyane mu buzima niba hari ibintu nabonye bibi nibyo muri jenoside rwose nuko ubwo mugezi kabwayi mugeze hari abitaga CNDD na hahoze nyine Trafic Pro murahabaye tutarahagera ubwo twaragiye nyine turabuyera igihuma aho ngaho tumeze nk'abantu baje gutabara uwo muntu twibaza kugera ikabwayi tutangira kwibaza noneho tu umugabo aza kwigira imana amaravuga ariko hariya muri ziriya nzu hari umugabo witwaga Marishari utuye neza hariya bayungururira amazi igihuma yego aravuga twaba mu mazu yo gukodesha uwajyayo tukaba dukodesheje mw'inzu hanyuma tukareba uko ibintu bimeze abagiye ubwo muravuze muti aho kwihutira ngo tujye hariya kabwayi n'ubundi ni ugupfa reka tube turahangaha turebe hanyuma aramanuka ajya gukutata ikabwayi hafi yaho wagihara ku kamazuru aratambutse aragarutse noneho tujyemo rero aho ngaho kwa Marishari mba ngiyemo arambwira ati ugiyeyo ati ngiye gushaka uwo mugabo Marishari ndebe yuko yakwemera kuducumbikira hanyuma aragenda rero abura inzira rero igaruka noneho asanga hagati ya kamazuru harakubyeka by'amazi bashyizemo bariyeri harimo bariyeri harya hagati mu kugaruka ninjoro biramunanira nanjye aho ngaho nkomeza gutegereza nari ndi kumwe n'undi mukobwa wavuye ku Kibuye niwe twari turi kumwe tugeze rero mu rugo umumama wa aratuzambira ati hano nta mazu yo gucumbikira inyenzi dufite turumirwa kandi uwo mukecuru nari muzi harimo muri urwo rwari harimo umukobwa twiganye muri sera ye Kabgayi witwa Eureliya ubwo bwari burimo bugenda buba nimugoroba amahirwe uwo mukobwa twiganye witwa Eureliya yaraje aransuhuza ati we ati se bite ni wapi iwacu bahasenye ibintu byakomeye hanyuma namubwira nti ariko rero ni mama we abarahingutse nari nangiye kumubwira ni mama we barahingutse ati uwo nguwo ati muravuga n'iki ati namubwiye ngo nava ariko nari kumva ngo ategereje umugabo we ambwira avuga nabi cyane hanyuma wa mukobwa amusubirana inyuma
aramubwira ati hano hantu hicaye uraharara uraharyama hari ibiryo byawariye. Umukobwa amusubirana inyuma amubwira nabi cyane. Umukecuru asa nk'umwaye asubirayo asubira mu rugo. Ubwo ngenda n'irindi ku kabaraza hanze, ubwo wa mugabo arashyira araza, nta kintu yantwaye, nta kintu yavuze. Ahubwo ubwo inkuru yahise insanga aho ngaho ivuga ko mama wanjye bamurashe. Kuko we ntabwo yahunze, ntabwo yavuye mu rugo. Ahubwo murumuna wanjye niwe wahunze, n'abandi bose bari bari mu rugo iwacu, ariko mama ngo ntiyahunga kurinda iyo izo nterahamwe zimusanga imuhira. Rero zarasahuye zihutiraga gusahura, zirihuta zirambuka zijya aho bita kwa Kamana. Habaga inka nziza cyane, barazisahura barajyana ibintu byose. Mbese byari bimeze nk'ikise mu masegonda, mu minota rwose ibintu byabaga biyogayoze bisimbutse bigeze mu batutsi bo mu Rutarabana. Mva mbese ibintu bibyacitse byacitse batwitse, wajya kubona ukabona umusozi wose ni umwotsi. Ubwo rero bamaze kuvuga ko mama bamwishe bamurashe, ntangira kwibaza ngo ntabwo dukwiriye kurara, reka tugende natwe baturasirika bwayi. Hano n'ubundi nta buhungiro buhari. Ubwo ibyo ni ukubyihorera, kumva ngo umuntu arapfuye byo byari bayo byarabaye nk'igize, wumvaga ari ibisanzwe utubwo ngo wararurangije. Isasu kandi ryaragurwaga nkugira ngo ni ugupfa kuri kuribona. Mama yarariguze ngo yariguze 2700. Agura isasu ryo kugira ngo bamurase, isasu kugira ngo bamurase ngo kuko bari batangiye kumuhondagura. Noneho ngo abwira umugabo w'umusubizo ya ko aramubwira ati ese kufite imbunda wandashe nimwirwe muntoba. Aravuga ati isasu ryacu riragurwa, nago isasu bo baribonera ubuntu. Aramubwira ati amafaranga asa nayo mwabuze, ati dore naharimo, dore naharimo. Hari ukuntu twari twagiye tugabanagabana amafaranga kuko umuntu yatekerezaga ko atazahungana n'undi, ayo dufite tugenda tuyagabagabana. Amafaranga barayatwara, umukecuru baramurashe. Bukeye nibwo twamenye ko ngo abo bantu b'iwacu aho ngaho bamurasiye ntabwo ari kure cyane y'iwacu, ngo bamuhetse bamuvana aho ngaho baragenda bamushyira muri ayo matongo nyine aho ngaho basenye iwacu. Nuko ubwo bati nta muntu ugomba guhambwa Habyarimana atarahambwa, ibyo ntibishoboka. Muramubarambitse aho ngaho. Hari umukecuru twari duturanye witwaga Theodosia, baravuga ngo ni wowe waryaga nako mu mbere, ngo dore umuntu wawe, niwe mwasangiraga byose, dore umuntu wawe. Bamushyizeho imuhira. Icyakora na murumuna wanjye aho yari yahungiye arabimenya nyine ko bamurashe. Hanyuma ngo aza kuza nimugoroba nyine, n'abo bantu bo mu Rutarabana bazana udushoka n'iki bamushyiramo, barahungira basubira iyo bari bahungiye. Ubwo turagiye rero ni Kabgayi, kubera ko umugabo yari yabuze inzira arara ku kamazuru. Mu gitondo rero ashakisha uburyo wenda yaza kundeba aho yansize ngo arebe ko ariho nyiri. Hanyuma ahura rero n'igitero. Twebwe igifumba twari twatewe n'abantu bitwa Abazuru, bari bariyise Abazuru. Bakambara ibishangara, bakambara ibintu ku buryo udashobora no kumenya umuntu mu maso. Aho ngaho rero igihuma ho hari abitwa Abasadamu. Rero umugabo yahuye n'Abasadamu. Abasadamu baramutangiriye, baramukubita, baramuhondagura, bamuhindura intoge. Nuko ngo bakajya bamaze bati duha amafaranga, turabizi ufite icyuma gisa gifite amafaranga menshi. Arababwira ati mwaretse kunyica se amafaranga nkayabaha. Nuko ngo abwira umwe ati kataha. Yari yaragiye kuri beka abikuza amafaranga, arayazinga. Twige twakoze umunsi wo kuyazinga, inote nshyashya za 5. Arazinga, turazinga, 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 ugaseseka muri mugondo, ugaseseka ahantu hose. Noneho mu mufuka arababwira ati kataha ngaho, wari ufite inkota ajye kuyimukubita. Ati winyiri nkubita, ati kataha. Arangije arakata. Noneho za note kubera ko zari zizingazinze cyane ziba ziranyanyagiye, zinyanyagiye, bose bihuta bajya kuzifata. Noneho undi
n'umugabo yaranamunyeretse n'ubwo tuye hari igihuma ngo yaraje mu kubita imiri mu rubavu aramubwira ati abandi barayajyanye ngewe ndajyana iki ngo aramubwira ati kata nawe ahangaha arimo undi ngo bamukubise indi y'amaguru ati ngewe ndajyana yahe abaramuhondaguye nawe aravuga ati hose arimo byose none wakura mu mufuka arajugunya ajugunya rero biruka nk'abajya gutora aya mafaranga nawe ariruka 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 feri ya mbere yifatiye muri senete we n'urwo rugendo yakoze kugira ngo agere muri trafiporo muri senete ko bari barahise yasanze we wagezeyo reka da nari njye naho ngaho kwa marishari nzenguruka mugabo yarambwiye ntangiye kuza kwiremba arambwira ati subira mu rugo ati subira mu rugo ibintu bimeze nabi ako kanya nibwo nabonye umuhungu we ara azimuhira yirukanka cyane afata inyondo sinzi ngo bari bagiye kwirukankana nuko arirukanka miserera ahita ambwira ati rero ubusubiye hariya muri iriya korodoro harahirya ati hano hanze ibintu byakomeye ubwo ngubwo birangiye ahita ngemba nsubiye nyine mu rugo noneho muri kwa kwirukanka rero ajya ikabwaye ngo ageze ikabwaye ahura ari umugabo bitaga gasongo bitaga gasongo iwabo ngo ni kwa gahunde ise yitwaga gahunde ariko yari yarapfuye gasongo uwo nguwo rero niwe yabwiye ati genda undebere ati umugore n'umwana n'umukobwa bari bari kumwe nari naraye mbasize kwa marishari ugenda undebere ko ariho bari hanyuma ushakashaka ahantu bacisha noneho nabo baze bagere hano ikabwayo kuko bari baziranye n'ubundi ari inshuti nuko uwo mugabo aragenda inzira za hariya we arazizi aza kwa marishari afite n'umuhoro ndavuga ntibirarangiye ubwo araza ati ndashaka umugore wamuteje muri hano n'umukobwa bari kumwe araza ubwo nyine mba mvuye muri ya korodoro ndaje ahita nshorera hanjye aravuga ati jya imbere nca ahantu ancisha ahantu mu rutoki kuva hariya ku kigega cy'amazi kugera muri trafiporo ubundi n'iminota nk'icumi pe ariko nkubwiye ahantu yankatishije mu ntoki ahantu yagiye anyuza n'ubu ngubu ntabwo wahanyuza ngo mpamenye nigeze gukora urugendo nanone ndahanyura ariko nkabona simpibuka neza nkabona ameze nk'uwayobye ubwo hari interahamwe zabonaga nawe agiye kunyica ntizigire icyo rivuze ivuga aho kwinjirira mu muryango wo haruguru winjira muri trafiporo nyirizina ahita ducisha uwo hepfo dusesera muri senyenge zari zihari ahantu hari haciye duseseramo nuko twinjiramo aravuga ati genda hariya niho umugabo wawe ari mpageze nsanga umuntu yari asanzwe ari inzobe nsanga umubiri wose wabaye umukara umukara utamenya yabyimbagiranye ubwo abakecuru bari bari batangira gushyushya amazi bamukanda ntaho waca ngo ujye kwa muganga reka tata ubwo tuba tugeze muri senite ariko dusanga hari umva habaga icyondo umuntu wese mwazaganira waba warageze muri senite yakubwira icyondo ubuzima bwo muri senite bwari bukakaye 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 kubona umuntu ariho gutya ibitangaza by'imana ukuntu bigenda ntago wabisubiramo ntiwanabivuga senide yari irimo mbese hari ibyatsi bigeze nk'ara hejuru uko imvura yagwaga uko abantu bagenda baba benshi bagenda bahakandagira mbese ba bantu bagiye kubumba amatafari ubwo icyondo niko cyari kimeze nuko nguko muri senide hari hameze inzara imibereho mibi yewe narahageze abantu nari narahaye udushoka nibo nanjye bampaye agashoka nibo bampaye agashoka kuko abantu b'iburinga bo hari ukuntu mbere bitarakomera bazaga ukabahereza ukabaha ibyo kurya ukabaha n'amashoka n'ibiringi mbese ibyo twari twaratanze nibyo ngibyo byatugarukiye Inshuti bakunzi ba Radio Mara Rwanda muduteza amatwi muri aka kanya
Mumfashe dushimire kandi dukomeze madame Kampogo Imakire twari kumwe muri iki kiganiro tuzongera tugire mwanya wo kuganira nawe atubwira uburyo ubukristu ari nk'agakoni umuntu yicumba ahakomeye kagagufasha kurenga ibikomeye bya bibikomere by'umubiri bya bikomere bya roho cyane cyane ibifitanye isano n'amateka genocide yakorewe abatutsi mu gihe kimwe 1994. Njyewe wabategura iki kiganiro nkaba nkibagejeho n'uwitonze Jean Marie Vianney. Itwibuke twiyubaka.